Vaho wavuyeho. Hari n'igare habaga igihe rijemo fosekeri. Fosekeri zibaga mu rugi cyangwa? Ndi kubona umeze nk'umuntu ese usomagaho. Bibiliya. Oya. Iruka gusenga. Kubona Mu umeze kwambe. Nk'umunywa unywa gitari. Isubi duka nkubwire intuzikize. Komera. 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 Nanjye kubwira cyage twe twapanze kuniza akagare. Hajya ryari? Kuwa gatanu turabyibagiwe. Kuri wa munsi. Ese wowe uri kuvuga ntabwo mboza agiye kuba ari imvura yongera ubu. Oya, ni wa munsi wo kuwa gatanu. Sawa, none ndaguhangaye ni umunsi wose kuko ngiye i Kigali n'amaguru kandi ndajanira. Umunsi wose. Umva rero. Make urabizi ko amagare yabuze kandi imodoka nazo lisansi zaruriye. Kandi wibuke ko nanjye buno ntabwo ngikora mu Rwanda, nkoreshaga amadolari. Ubwo nuyanga umbwira hakiri kare nisubirireyo. Oya, nje nta madolari nshaka. Wumve. Ntayo nshaka. Oya, umva nyine. Oya, nyumva nyine. Ayo madolari nyine hari umuhungu wa muhungu ukundaga kubona uwo wambaraga amarinete. Ndamuzi. Bitaga nto. Dio boy. Asigaye ari umuhaje. Arakuvunjira iryo gare ngenda hakiri kare ndayaguha canya yagusigire. Oya. Nyabare buno. Oya, tutumvikanye se. Amadolari ngaho. Idolari rimwe uzi ko rigeze kuri 5000. Uguramo amadolari 2. Amadolari 2, amadolari 2. Ugenda ubwira Dio boy nubwo kubona ari bya pirate ntabwo ari pirate. Muri sika amafaranga yabuze. None wakabimenya. Ariko Urashaka uritwara neza. Humura. Niyo nasi itaza nka Mariya 2 nta ndarigarura. Nta kibazo. Ndarigarura. Undi si wa mungu we ko nabyo ko biri mu marembera. Si ubundi uraraga ahantu hameze utya? Abantu bararaga hano ni bakeya. Wajya niho wahindutse intama. Nawe ntukavuge gusa. Seka kubaze bwa uriya burezi intama. Ariko ntacyo kandi agiye turavugana nje. Nari. Sawa. Komera. Nta munsi ndakorera none. Ikibazo ni uko baraza kuvuga ngo nyonge kandi ko nzi. Yo munyonzi. Uri kunyonga. Ndi kunyonga, ndi kugenda guca nzino nzino nzino. Wangeza mu kamera. Ufite 7. Mani. Ni inoti 4000 afite mani. Subiye zikubona. 4 si buno biracyakora. Amafaranga. Mwaye senga uzi kutabona n'icyo kikira. Ndagasiko z'ubuparisa burimo urahita ujya gukindaguza. None si. Nani. Oya katwumvikane. Jemereza 6 mujana. 6. Kuri dayari. 5. Ndahakuriza. 5 byuzuye. Byuzuye. Ugeze mu mukamira kuri gare nabi. Yanashagiye 100. Yazaba zikana numvuze tereka nijye nkubonye hano mani ndi kwitegera. Kuri no wa mbere kaje kubyemera. Wa mbere niwe utanga amafaranga menshi. Wagiye mani. Icara ngwereke. Uri kubona urangezayo. Icara neza. Ntwaye noneho nk'umufuka wa karoti. Urumva. Ubu uranyuriza kuri dayari neza neza. Saha. Sawa mwa. Ngaha. Ngaho va mu ishuri mpera. Narinze ko utarageza ubwo si yose. Waje wicaye hasi. Wanagasuka kunyuriza dahari. Ngaho mpereza yuri kumpera. Hari. Ufite mangahe? Na. Zona nyirayo. We mujene ndagasuka wazo ushaje ngo hembe ngo haye menshi. Ayo na ibihumbi. Ibyo bihumbi bine ahubwo nagiye ngimara mboro yawe. Mboro yawe. Kuraho umwana. Kuraho aya ni aya mbere. Aya ni aya mbere nanjye ubu ndagiye. Nje kuzana undi. Reba byari unangaga. Waje gushaka bagenda. Gusa bagenda bari kumwe. Gusa kuba mvuga ibintu geranye. Uri kiroge wakoze ubwo gute? Kandi mwa. Mba ahubwo uri gutwara. Nkwaya bagiye. Ha, ngo bakubwire nawe bagiye upfa kugeza aho ndakugeza. Bakwishyura. Ari nje nawe ufite gahe mbese kujya wabyo cyohangiye. Mwabaye. Umva. Wanyumva. Kandi ushobora kumenya ibaze. Yewe ntwaye. Gabanya muhanda ntwaye. Hari nimba utazi udafite n'imbaraga genda gutwara ntwari. Oya. Ndakifasha. Wareka nkakigutwaza. Oya. Igishira hano imbere urabura kucyuha. Oya. Ndakifasha. Ahubwo twumvikane urancangara. Ufite 40. Ibiceri. Ngo uturere tungana Gakenke. Ibiceri. Gakondo. Bigogwe. Twadusubiye kure. Ubwo nto bakwandikirara. Do. Dore binyateka. Wabireka. Ahubwo mbashyize mu ibyo nto bindeba. Ni iki gikapu nyine ngufashe untware. Sinugo urantwara. Nubwo twarampa 40. Ibiceri. Hari ibindi ndaguhijana. Urukuru gutabaye uragomesha ndaguhereza ibiceri igitanu. Ubusi ari nk'igisasu kiri kunyiruka. Twumvikana ibiciro njyewe ntware. Ahubwo sinzi niba ntego niko ngo mwarimo gereza. Twumvikane ntware. Umuntu umeze nk'umvise usomagaho. Bibiliya. Oya. Heruka gusenga mu kwambe. Umeze nk'umunywa unywa gitari. Umvase. Yacuruzaga igikamba. Kungeza mu gasyata urampa ngahe? Ndaguha turuwasi. Bame nakubwiye ni nayo. Urampa turuwasi? Urampa ngaho ubwo. Nje ndaguha icabi, urampa icabi kugezayo. Ubundi nyiri gare ni. Bambe ndaguha icyatanu kugezayo. Zana bitatu tugende. Ndaguha bine ariko nimba udashaka kubireka. Ndaguha bine. Zana bine. Ndaguha bitanu kubera ari ndagutwara. Nawe uje urumva ko yose wowe wagenda ugatoragura ibiceri. Twaje turumvikana. Kandi igihe kiri kugenda umva nyine. Ndaguha icyatanu. Urugeze kuri bitanu ugarutse ku cyatanu. Kugira niba ari birindwi cyangwa umunani tukutugirane cyangwa udashaka wuzuye. Ndaguha 9 ntware. Ngutwara kubona icyo gikapu. Iki gikapu uracifasha maze ngutwara. Ntabwo ndakunda kigufasha uteme. Ndiri najya bashyiragamo vitensira. Oya bashyiragamo moga. Isiri mwagaresa. Tugugiye. Uririra mu mahembe. Uricara tugende. Twara tugende. Icara nyine njyewe twara tugende. Niba udashaka wumvira. Mbese uko ugiye uzi. None si subira inyuma nicara. Nimba nicaye wicara. Uretse batakugonga, Nateze amatwi. Motari. Rata komera. Komera. Cara nyine, cara tugende. Uriya mumotari nutinda araza ntware. Araza ntware mu bintu by'imikino. Ubonye atanze? Hariya se urahanyuriye. Turundi wanyuriye. Iwacu. Urabonye ko ndi rutuma. Si mwa ukagubaza. Uturanye n'urutsatsi. Wimubwira. Baheretse kumuca umugongo yita ingurube ya Twebwe twibagize rege twaratugiye bari bamumbase. Bari bagica umugongo cyita ingurube ya dansi. Kandi tugenda kumva Rurarutse kuri ribu nje banyitumiye ngo abanyonzi badafite imise. Rurarutse ati tugende. Abanyonzi ariko haragana ugende. Abanyonzi bafite imisego barabongerana. Aho mpamvu ngurenze hano urandenza. Nangwa dusunike. Ariko uzi ko hari tugiye turi kuganira. Rurarutse ruva ariko yanjye. Oya we twarugamo. Ngwaraga umutwe. Ngwaraga mu mutwe. Yesu ko ngwaraga umutwe mu rutoki. Aho kugira dutinde mu mayira. Ngiye kugenda kuri dake 5 wenda ndakongerera ahandi. Ni 9 twumvikanye wa mugabo. Twumvikanye 5. Reka nkubwire impamvu mvuze. Mbonye wamurashe impanuka hariya kuri mu. Oya buriya hari n'igare habagigeri rijemo fosekeri. Fosekeri zibaga mu rugi cyangwa gukora amadirisha. Karibu rateri nyine ikikaraga ikaja muri fosekeri. Bibaho. Rero iri gare rijane reka uraringarurira. Kugira umuntu akantu nanjye gutanga nje nkahita ngaruka. Ako bwenge se wabwigishijwe nande? Oya ariko nyizera ariko nyizera. Rutsatsi sinumvisha umunsi. Ndamuzi. None si Rutsatsi urantaye ntatuye munsi y'urugo. Uri mukuru wese ko yibaga nawe konoza. Oya iyo paje nyine irimo ibintu bijanye. Ko nawe yibaga. Irimo ibintu bijanye. Indi rukweto. Hari urukweto. Ni rushasha ataririmo. Ubuze ubwo bampagara. Ndabizi ahubwo butwitinda mani reka. Ngaho twara tugenda. Ikigo twaye. Ngo reka ngo njyewe ntwara. Ntwara. Njye nditerera. Jewe nimba udashaka ko nkutwara ntari. Reka nkubwire ngiye kugusobanurira. You get it? If you don't get it, forget about it. I want problems always. Why are you running? You small people. Look at my face, like I could have killed a lot of people. This man, I know too much. Hey, how are you? Izi zawe zisize mu mufuka wose. Ugiye kugeza cyari kanangahe? Angahe? Ufite angahe? Mfite 90. Hari ibiranze mu ijana? Mfite 90 ntabwo ari inoti n'igice. Uvuye hari. Icyo cyangwa se ariko rero umwana w'umujyama n'agacyuga. N'agacyuga. Uretse kucyanika. 90. Ngiye kucyanika rino koti yakavura kankubise. Pembeni hariya. Tubura kubibwira. Kubibwira w'umunyonzo mudahambana. Ahambanaga n'abandi. Nta kibazo tuzakora. Kuhangeza nangahe? Ufite 100. 100. Kucyanika. Chonga yanje nangahe? Jesus! Jesus! Umva nyine ukuntu bimeze. Ngiye kukugezayo. Mfite ngarukura nkubita iryo jana. Kandi nta gahunda yo ntabwo bibaho. Je Miami ndarenze. Dore na pogisi ariko ni icuma none dore agakandara none. Mama mi? Miami OG. Wowe dore agakandara none ni ka ice. No. Sinova ya Inox. Inox OG. Icara tugende. Angahe? Si 90 tuvuganye se. Reka ntabwo 85. 85. 85 niba uyanze wigendere. Umve. 85. 75 kubera ko nta musego ufite. Ikibazo cy'umusego kirahari. Icara aho ntacyo. Tugenda w'inkera zo. Reka mani congo yanjye irarinze ni akayapani. Ubaga muremure ugakabya. Ishobora. Icara nyine, icara. Reba, shira akaguru hano kamwe, akandi ugashira hariya. Mwese ko wica ugiye Ngiye gushyira akaguru kano gashyira hano, akandi iriya hirya. Nyine gashira uri kureba imbere. Okay, twese kazamushyira uruhande rumwe. Uri mufuka se, icara neza. Wewe ujya. Mani congo yanjye, ikibabi cyanjye hano, ubundi twe dusotwa. Si ubundi utashe ku bwahera. Shawe, ntabwo bukureba. Ndakugezayo se ahubwo. Congo yanjye, cyangwe oji, ariko reba icyo cyangwe. Ejide. Pereza. Ewe, nta makuru ufite. 90 uyafite. Noneho reba cya gihungwe cya Sheni Boy. Ya. Icyo ugiye kureba? Kiriya kiribaga n'inkoko ni nk'inkoko. Afite ikora muri izi minsi igiye kwibera agapaseri rero. Vaho Ngiye manza kujya abwiriza. Vaho manza usunike maze usubireho. Yewe ndaguha yanjye. Kare se wowe bari Akuze umugore abonye mvuye ku gare we. Abandi basohokaga muri hama mu mwega. Zamugurira ikiduki kimukenera imodoka. Ndamubona uterango burino bagera. Iyi bage ni utu dukweto ngo nigendere nirebere mugoro. Nireberemo amafari nkabiri ndagasa. Ndi kubona zino zirayamfata. Hano barayampa wallahi. Hano barayampa byadage n'aka kabage. N'iyi bage yo barayamfata. Yo nanicara hano tubona baraboneka tuhabona nabo n'ubukire mfata. Winyombera mwa. Jewe mpagarika nshobore nivireho mpagarika. Vaho wavuyeho. Cyane cyawe njyewe mwana ntabwo nigeze nicara. Tuvugane ndura kwishura. Wakora ibyo gukora ukanyura. Kano kabage. Imashini kazijamo ibitabo. Mani kararenze. Akano ni twa tundi bacuruzagamo zahabu kintu. Karagakwiye ko karenze. Karagakwiye ko karenze. Kano se kano mbona kararenze. Wanyishura mwana. Hari abapasiteri Sha. barahijya baba. Muvugane vuba n'igikugera. Ariko wowe uri gusakuza ibiki wa? Wewe reka baze nigurire boro zino za kano kaboro. Ahantu ngiye dore nambaye icyago cyataje dore noneho dore none ureba uri kumva jewe uyaje ari kunkubita akabona ukanjye akagize ita ahubwo wowe mbwira ndagukubita ngahe. Urankubita 30,000. 30 wajyamo n'imashini. Kubita 300 mani reka wowe uri nigama. Imifuka zihari ibiki byose bihari. Wenda ndaguhereza 600. 600 ni makeya mwana. Barareka winsubiza kwishaza. Dore nayo nshaka gushiramo zahabu mani tuzabona kuyani kwa mupasiteri. Iki gikapu yitwariye mwana. Twavugana iki? Reba n'icyangwe yambaye. Aho inyuma neza. N'inyuma rebe mani. Ushaka iki? Ko ndi kubona uva ku gare ryawe twara urujanira hirya. Reba rata ndagukubita 700. 20,000 urayamba. Niyo makeya. 20 reba ukuntu icyangwe ari icyangwe dore dore. Ari kano kabage mwana. Wakabonye? Karacyari kose akintu. None reba. Ahubwo icyangwe cyawe. Ndagukubita 2. 2,000. Ndagukubita 2 kubera ari wewe. Kenze. Kenze Nyamirambo. Nyamirambo uri gucirika. Hano Kenze rahita gira. Atwandese. Nyine wakwitonda. Nawe uri kugura ninde? Uri kugura? Ahubwo si hagati Shine Boy. Gabanya umuntu. Iki gikapu ni icyawe? Ni icya Shine Boy. Iki ni icyawe? Igikapu ni icyawe. Urukora yambaye neza. Igikapu gifite. Yambaye neza. Jewe no kukangu kanjye nta gikapu mfite. Jewe ahantu hose uriba. Ahantu hose Shine Boy ntabwo yiba mani. Oya ntabwo yiba yashikiye. Oya ntabwo barashikiye. We. Ntabwo niba. Ibiciro jewe ntwari. Ahubwo sinzi niba niko niko mwongo mwarimo gerenade. Reka we manzu urebe. Rebamo. Oh twumvikana ntwari. Urampa ngahe? Urampa ngahe kungeza hari ahijya? We. Turabaye.